Yangane gato yangane gato akubaza kwikigano ngiye kugisoza ndi kumwe n'urugendo tv ndambira nacyo mbaza ikibazo kirabaza ngo watere ivi uwingabire garase none twabonye ikiganiro yakoze asa n'uwabivuye mu wabyakiriye ute wamuganirije se bimubwira kuko harya baravuga ngo ngagahinda kino ko kamenwa n'imiki ya toremo agahinda kiki gifashe na kino nka yarenza wabikoze wateye ivi wishimye ugururaba wishimye impeta uyigura wishimye utereta wishimye ndetse uriya munsi waranezere wumva yuko uravuga uti nta wundi mugore mu buzima bwanjye bwose nigeze nandika impeta nk'iyi ngiyi wabyakiriye ute amaze gukuramo impeta yawe basambara n'umunsi n'umwe komera Efuremu twakundanye imyaka itatu Efuremu ati n'iyi saha tuvugana Efuremu sinzamurekura Efuremu ntuzamurekura nta divorce nzamurekura Efuremu ntuzagira ute sinzamurekura yongera usubire mu twumve ko Efuremu sinzamurekura urinzwe n'Imana Efuremu sinzamurekura kubera ko ni umugabo wamvanye mu bukobwa urumva uwo muntu wapfa kumurekura none se ubu afite amasezerano abiri y'abagore batandukanye icyo ni icyaha ni icyaha mu mategeko ni esikoroketi kiri peno kodi kiri penale rwose kuko kirazira kikaziririzwa ntabwo ugomba gusezerana isezerano kandi ufite n'irindi yego irya mbere rigomba guseswa bivuze ngo byanze bikunze mu isezerano rya kabiri yakoresheje inyandiko mpimbano yego kuko ntabwo bari kwemerera kumusezeranya kandi sisiteme imwe yerekana ko yasezeranye n'undi bivuge ngo hari aho bamukuye mu bitabo bye birangamimerere kugira ngo undi murenge ushobore kumusezeranya byanze bikunze rero harimo inyandiko mpimbano no gusezerana bugira kabiri kandi isezerano rya mbere ritaraseswa icyo ni icyaha mu mategeko rwose ahita amurega babanze bamufunge kereka namugirire mpambwire ntimutangire icyo kirego cyihuse zimete kwa mwemereye ubufasha uruvuga uri kwisonga ahantu hose ukiri uwa mbere nuvuga ngo nyiraburango riva wapi nta masezerano nta gaciro bifite ariko nabikubwira ntabwo reka nkubwire bari abantu nabe sikora nimugoroba garanti ava mu kiganiro yatahanye na Efuremu ibyo uvuga ni ukuri se ni ukuri guhamye yatahanye na Efuremu neza neza ubwo bwe sikoro barimo rero ntabwo barimo banyesukuruka kubera ko ntabwo mfite kubana na Efuremu Efuremu ntabwo mukarindiri ikarita y'uko izabera nimba ari ukwakira z'uko nta buhari makumyabiri kwa kangahe nta bukwe buhari buse urahari Oliva arahari mwese muri amasezerano gusa ubuse ubwo bukwe buri hehe burahari kare ubona se reka nkubaye barinze batanga itariki y'ubukwe ariko ko riva hari yemeje simbazwa hari igihe umuntu ajya mu kwizera akatanga isezerano ryo kwizera kandi umunyarwanda yaravuze ngo ibyari magera byarageruwe ndangije umugore arasohoka ashaka kwinjira iwanjye none yamara kukubwira ati ni umugore utuma kwinjirira mu buzima yego umugore nahisemo kurura ndagukubita uramukubita ndamukubita utwite n'abatwite cyane yego kubera iki kubera garasi urumva ko nawe ngo bivuga ko ngo wagiye gushaka amavuta kuri garasi ko hari amavuta yagiye gukura muri kiriya kiganiro twakoranye muri kiriya kiganiro mwakoranye na rirabuye ry'imbaraga z'abazimu ngo akoreshe mu cya cyumba cy'amasengesho ziwe ngo nawe nicyo kintu wagiye gushaka kwagaragara ko hari nk'ikintu garasi yaba yaremereye Roje yego ko yazamugezaho hanyuma yarangiza akavuga ati ndabona garasi dore iki twapfuye n'iki ngiki Yes, reka tubifurize ibihe byiza mwese mukurikira gahunda z'urugendo TV, Ukaze TV Rwanda. By'umwihariko bakoze subscribe kuri channel zose Imana iguhe umugisha. Hari umuntu ubuzima butameze neza twifurize kuba ubuzima bwagenda neza cyane. Kuri kamera zacu twakiriye
umukozi w'Imana Pasteri Claude Imana ifite PS Pasteri meze neza meze neza cyane ndashimye Imana yego yego ubu ngo turi mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 umwaka ugiye gushira ubu ngo wagusubiza nk'inyuma ho mu mezi 8 ashize ni iki kintu waba warakoze mu mezi 9 wicuza vati iki kintu nagikoze nabi Imana izambabare muri aya mezi asigaye bizagende neza cyangwa iki kintu nago cyagenze neza muri aya mezi 9 nko mu ntego nari ifite zo z'ikintu zageraho uzakigereho ibyo duhora twifuza ni byinshi byo tusaba Imana ni byinshi ibyo yadukoreye mu mezi 9 ashize na byinshi 8 ashize ni byinshi yego rero navuga ngo icyo nayisabye ntangira umwaka nubwo ngeze muri kimwe cyakanga yigishira cyagatatu yego nizera kugira neza ku Imana ku byose nta na kimwe Imana idashoboye yego yego mu kwizera byose birashoboka no kwizera byose birashoboka niho basigaye umunsi umwe Imana yabikore bati cyaha cyivuzo cyawe PS Imana ku buzima bwanje niho habahura umunsi umwe Imana yabikora mu kwizera ngenda buranda kwizera pastor uri umukozi w'Imana urasenga ndakubwiza ukuri hari benshi wagiye usengera akabona ama PS yabo abagore bakabona ama visa Imana ifite PS namukuru we namusenge namuhanuriye ntiyabyumva abyemera yageze agiye Kamana turagusuhuje umugisha w'Imana ntukabure kubana nawe uryamye ugirota neza ukangutse ukanguka neza ibyo ukora byose umugisha w'Imana ujyubana nawe Kamana Elias uremewe uzahora wemewe turagukunda cyane agame pastor nubundi waruvuze ngo waramuhanuriye ubuhanuzi ntiyabwemera nubundi uhanuzi bwemerwa mu gihe bwasohoye bwemerwa ruko busohoye yego yarabyemeye yego imana igukubire karindwi ka 70 kubuhanuzi wahanuwe amen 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 ikomeze amavuta yawe iyazamure mu birere haleluya pastor ngo reka twinjire mu nkuru zacu muri iyi minsi zimaze iminsi zivugwa kuri iyi mihanda mu minsi yashize kwakora ikiganiro uhamagara mu mama bita Grace yego ubyibuke neza ndabyibuka waje arakubwira ngo pastor ibintu ndakwiyamye ndakwiyamye niba warabuze ibyo uvuga yego ukire hasi ngiye tuzongera kumpamagara izina rya ryibagirwa yego ku munsi wejo najye kwa mbona mwicanye mu kiganiro ira operation byagenze bite kandi ibintu byabikomeye kiganiro uragitangiye urakoze cyane nibyo koko hamaze iminsi cyangwa se hashize igihe uwitwa urinzwe n'Imana Ephraim yego yaratereye ivi uriya mudamu Grace yego ingabire Emerita Grace yego hanyuma muri uko kumuterera ivi rero nibwo yagize gutya Grace Ephraim aravuga ati twabonaga Ephraim afite umudamu Ephraim twabonye umukobwa witwa Josiane yego utuye ikanombe mu Busanza ajya kuri kamera zimwe yego kuri channel zimwe aravuga ati umuhanuzi kazi yego Grace umuhanuzi kazi Grace antwariye umugabo yego hanyuma muri uko kuvuga gutyo avuga tumuhanuzi kazi Grace antwariye umugabo abantu warumirwa abantu baratangara twese turatangara turibaza tutese umuhanuzi kazi Grace atwaye umugabo wabandi gute ariko kandi turibaza tuti kuki atwaye umugabo wabandi ubu namutwaye gute yego buceye tugiye kubona tubona haje tubona koko tubona Grace atererwa ivi video zirasohoka yego zisohoka kuri channel ya Grace zisohoka no kuyindi channel imwe isezerano TV ngirengo bikomeza gutyo hashize iminsi 4 tugiye kuva twumva hari umugore w'isezerano witwa Nyiraburanga Oliver utuye mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo yego wa undi wagezeho eh wa undi nagiye kureba ufite nabana yego hanyuma mudamu turabonana aratubwira ati genda umugore w'isezerano wawurizwe n'Imana Ephraim twarasezeranye tusezerana mu murenge wa Kimironko twashakaniye Rusizi twishyingiye hanyuma tugeze Kigali biba ngombwa ko tujya muri gahunda umugabo arasaba yego yubahiriza ibiteganywa n'amategeko
tujya mu murenge tuva mu murenge bajya gusezerana imbere y'Imana mu rusengero rwa DPR rukurazo hanyuma umudamu Oliva akomeza avuga ko ariwe mugore w'isezerano wenyine gusa nta wundi mugore w'isezerano wundi uhari kandi hari abandi yego kandi uko umuntu agira isezerano rimwe umuntu atarakora divorce umuntu agira isezerano rimwe ndabizi kuko twagerageje guhamagara n'umunyabanga shingwa bikorwa mu murenge wa Gasaka mu karere ka Nyamagabe aho Ephraim yasezeraniye n'uwo mudamu wa kabiri nyine uwo mudamu ariwe wa mbere ibintu bikomeza kuzenguruka Garase atwaye umugabo abandi Garase atwaye umugabo abandi Garase atumye umugabo atarira abana yabyaye Ephraim nuko Ephraim afite abandi bana yabyaye aha Ephraim yabyaye ibintu nk'ibyo biragenda biratutumba biba birebire cyane yego noneho muri uko gutumba rero hazamo ko Ephraim arimo arashaka gukora divorce na wa mugore w'ibumbogo bari batarakora divorce wibumbogo yego nyiraburanga Oliva yego noneho abafite abana bangahe ni bane no wa gatana twita yego none cyakurikiye rero mu gihe bikiri muri ibyo bizurungutana bizurungutana sorry hanyuma hazamo amacakubiri mu cyumba cy'amasengesho cyo kwa Oliva yego hagati ya sorry mu cyumba cyo kwa Garase hagati ya Garase n'uwitwa Byiringiro Loje Byiringiro Longe Byiringiro yatangiye aza yubaka Garase yego yaje amwubaka aravuga ati mu by'ukuri mufata nk'umubyeyi wanjye ati uriya yangiriye neza yanyishyuriye inzu yageze no muri Zambia anyishyura passport ngo musange Zambia dukorere akazi ibintu nk'ibyo mu buryo mwe cyangwa se ubundi ati rero Garase ye mufata nk'umubyeyi wanjye ati nta jambo ribi numva namuvugaho yego nuko ubwo Byiringiro ibintu biba gutyo ndongera namuhambagara ubwa kabiri bitewe n'uko rero nabonye ikiganiro cy'abari banagikunze muhamagara ubwa kabiri ngo dukorane arambwira ati nta mwuka mfite wo kuvuga ati basohoye mu nzu barimo baransohora mu nzu ndi muri piyave n'umudamu kubera kwirirwa yirukanka inyuma ya Garase kubera ngo kwirirwa yirirwaga yiruka inyuma ya Garase nta kintu akurayo kuri Garase yego Byiringiro Roje ndamwani nta kibazo nimba nkubwiye ukaza tugakorera ikiganiro aho nkorera ibiganiro yego ariko ko bimeze gutyo niba ari uko bimeze reka ze musange muri karitsiye yego uko Byiringiro musanga muri karitsiye musanze muri karitsiye ndamubwira ntari kubwira n'umudamu wawe mbakoreshe mwembi mu kiganiro arambwira ati madamu ntiyabyemera ndabwira nti none si ukuri turagukura hehe niba uvuga ko umudamu wawe atabyemera ndagenda mpageze umudamu nasanze atanahari sinzi ngaho yari agiye umudamu yasanze twatangiye ikiganiro na Roje nyuma yaho biba ngombwa kumwigisha araza mu kiganiro ariko ukabona ko atanezerewe atishimye nk'umuntu uri mu bibazo nyine nk'umuntu ubona ko ari mu bibazo umudamu we yego ukabona ko atishimye ukabona ko atanezerewe ariko ikigaragara rya mukuru ntizinduka riba ryagiye kureba ndebye imvugo mu kiganiro bose bagiranye mbona ko harimo amakimbirane muri urwo rugo nuko basi turagenda tugeze aho mbabaza nti nimero zanyu mwese muzitange yego ese turashyiraho nimero yandi hagati y'umugore n'umugabo kuko naragize nk'ikintu cyiyerekwa ukuntu umugabo aravuga ngo urumva nyine ngo nyiri urugo ngo umugabo ngo nimero y'umugabo niyo igomba kujyaho mbona arebanye n'umugore ukuntu barebanye nawe barebanye akantu k'ijisho ndavuga nti ibi bintu bifite harimo akandi kantu ntebye itoci nkatera metero muri bo mu mitekerereze yabo mbona ko bafitanye amakimbirane yego nuko ubwo ariko ngerageza kubaganiriza mu kiganiro mbunga mbaganiriza utuntu tumwe n'utundi ubuzima babayemo bashakanye bate ibintu nk'ibyo byose nuko ubwo kiganiro turagisoza navuye ari nimugoroba kiganiro nkirekura mu gitondo nirekuye mu gitondo nimero za telefone kiraho za Byiringiro saa tanu saa saba saa munani umudamu wa Byiringiro mbona arampamagaye uwo munsi nashyizeho ikiganiro amasaha yenda kusatira nk'aye nuko
aramwe ngo pase ngo ko nagushaka ngo ni madame wa byiringiro nti rero ndahuze nti ndahuze ndaza kuguhamagara noneho nyuma yaho nza kwibagirwa kumuhamagara numva icyo ngo mubaze icyo yambwiraga nza kumuhamagara saa mbiri z'ijoro nuko narabanje guhamagara byiringiro nagira ngo ni nk'ibi bintu bashakira bose mpamagara byiringiro byiringiro asona ntiyayifata mpamagara noneho umudamu umudamu ntiyitaba mpamagara bwa kabiri aritaba arasobanura ati rero ati mfitanye ikibazo n'umugabo turabizi ko arayivuye hano twiyunze nta kibazo gihari ati mu gitondo twabyutse nta kibazo ndabaza ntese mwagiranye ikibazo runaka niko nuvu ushaka kumbwira ibibazo waba ugiranye n'umugabo ati nagiye kuri muhanda kugura mituyu ati amayinite ataramuhamagara arambwira ngo ndi hehe ngo ampa urufunguzo ati namubaza ngo ese ugiye hehe ngo aransubiza ngo hari aho agiye ngo arahambwira nagerayo nuko ati umugore ngo aramanuka amanutse azi ko ari buhure n'umugabo akamuha urufunguzo ntiyamubona ahubwo sinzi ahantu yarukize nyine ngo ashobora kuba yaramusobanuriye ati urufunguzo rureba aha n'aha mudamu aragenda ngo yinjiye asanga imyambaro yose yose mishyashya ya byiringiro ya Roger Roger yayitwaye yashyize mu gikapu arafunga yagiye arahukana umuntu w'umugabo arahukana nk'umuntu w'umugabo nta nabimubwiye nta mugabo ko ahukana umugore ni gute umugabo yahukana kandi noneho icyo ndacyaza noneho hanyuma ngo asanze yagiye nuko ubwo abifata ngo agerageza kumuhamagara ngo aramubwira ngo ngo ari mu nzira ngo arimo aragenda ngo ari ahantu batumvika neza ngo arimo aragenda ngo nagira aho agenga aramubwira ati ese ugiye ati ngiye gusenga niko yamubwiye nuko ni none se yagiye yabikubwiye cyangwa ati yanabyambwiye ati kandi atubona ko nta mahoro dufitanye ati nta bumwe dufitanye atukurikije uko yambwiye ngo agiye ahantu azahambwira ngo agomba kubambwira agezeyo ati nakubitiraho n'iminsi itambutse ati ndabona rwose atwara ameze kwa garasa kigenda na garasa n'ubundi nta guhinduka y'igisigira yego byiringiro rero niko kugenda kwe aragenda umudamu ubwo abimbwiye tutafatana imirabyo y'iringiro nyikura ku kiganiro kubera ko nahise nkwega amakenga nabonye mu kiganiro mbakoresha mbabaje ngo se ndashyiraho nimero yande kuko urumva yari nimero yo kubasabira ubufasha bwo inzu bari gusohorwa mu nzu bitabura nimero ya byiringiro niyo umugore mba ndetse kuyishyiraho hashize nk'isaha n'igice biri mu masaha yine z'ijoro umudamu umwe wo muri amerika aranyandikira arambwira ngo muraho neza pasite muraho ngo amakuru ni meza ngo wampa nimero ya byiringiro uhita akantuze ndagira ariko sinamusubiza aranyihamagarira watsapu koro turaganira ati wampa nimero ya byiringiro nti muraziranye cyangwa se hari ibyo ushaka atoya ati ni ikiganiro wakoze wabakoresheje ati ubona ko bagiye kubasohora mu nzu nagira ngo mubaze uko bihagaze ntiwaguha nimero y'umugore wese kuba umutima ahise ukubita ati bari yumva nta kibazo nuko ubwo kuba byiringiro ntinumvise ngo agiye gusengera ahantu telefone idashobora kuba inafata ndireka nguhe nimero y'umugore we kuko byiringiro namuhamagaye nange namubuze nuko ubwo nohereza nimero y'umugore ndangije ndavuga nti rero ubwo batangiye kumbaza nimero reka mfate nimero y'umugore nyishyire ku kiganiro ya nimero nyohereza wa mudamu muri amerika umudamu arambwira ati turavuganye na madamu wa byiringiro ati namwandikira aransubiza turavuganye nta kintu yamubwiye arambwira ati ariko bitarenze ku cyumweru ati nzaba namaze kubishyurira inzu nuko umudamu ku wa kane nijoro umugore wa byiringiro arampamagara umugore wa byiringiro nari ni nyamirambo icyo gihe ku wa kane nka saa moya z'ijoro ati
wa mama wo muri Amerika aragushaka yakuze. Noneho nibwo nagiye kuri WhatsApp ngo muhamagare. Sanga yanyandikiye ati nohereje amafaranga ayadaya uyaho umugore wa Byiringiro. Yego. Ayohereza jewe? Yego. Ni okay. Mugore wa Byiringiro ndabireba ndavuga nti nk'umuntu wabasabiye ubufasha mu kiganiro. Reka twereke n'abantu ko ikigano kitagenze ubusa kitagiye ubusa. Yego. Ahubwo ko urucundo rutwateye rushibukanye isamake. Yego. Ndavuga nti uzaze Bugesera dukora ikiganiro. Hari n'ubutumwa bwawe nahawe n'umuntu ngomba kugushyikiriza. Yego. Araza. Aza ari wenyine. Yaraje hari umuntu w'intuze aha mu rugo ni naho yaje. Yego. Araza. Amaze kuza rero urumva yarateze yaje ari wenyine yarateze. Noneho amaze kuza yaramwengagira ikibazo cye ngo yari mu modoka ngo akagenda asa n'ugenda urugendo rero yengagira ikibazo afata umumotari. Yego. Motari wamuzanye namusubijeyo. Yego. Hanyuma ariko motari nasanze muzi musaga ni banaturanye ni inshuti zabo. Yego. Nuko ubwo uko byagenze rero hanyuma mushyikiriza envelope ndanamubwira mu kiganiro ngo andikira wa mama wo muri Amerika. Mubwire ko ubutumwa yampaye ngo ushyikiriza mbuguhaye kandi umubwire n'umubare nguhaye. Yego. Urabyumva? Aho nashaka kugira ngo mbumukiranutsi mbumukirisitu mbumwera kuko umudamu yari gutekereza ati buriya yamuhaye naya yayacencuye yiharaye asigaranye byagenze gutya. Yego. Uko umubare yawumpaye arambwira ati uyamushyikirize niko nayatanze. Yego. Hari ikiganiro twakoranye nibishaka umusibejo aje aravuga ngo ndabizi Roger n'umugore we baratandukanye. Pastor Claude abari we muntu ugira uruhare rwo kubunga. Eh cyo ndiko byagenze? Eh niko byagenze kuko urumva. Nibishaka yanahamagaye Diane. Yego. Yamaze kumva ko Roger agenda akora amastati akamastati akagira kuri Grace rero nibishaka ni nk'umuntu umwe baraziranye baravugana cyane. Ni inshuti cyane. Grace nibishaka? Eh cyane bikomeye. Nuko. Noneho uburyo nibishaka ngo yanasabye ikiganiro Diane umugore wa Roger. Yego. Umugore wa Roger yamugatoye nta kiganiro ndimo ndatanga. Kubera aziranye na Grace. Yego icyo gihe ntabwo oya ntabwo yarabizi ko baziranye. Yego. Ahubwo we nuko yarari mu murongo wo kutajya kuri za kamera mu biganiro byinshi. Nuko ubwo arambwira ati yewe na passagiste ati n'umu pastor witwa Justin yasabye ikiganiro. Ati ndabaza nti none se babibwiwe n'iki ko umugabo wadahari. Ati nanjye simbizi. Nuko ubwo rero icyo gihe nibishaka bavugana n'umugore wa Byiringiro nibyo koko ku Byiringiro yari yaragiye iwabo yarahukanye kandi yahukana umugore hatahukana umugabo. Ubwo rero uko byakurikiranyeho byaje kugenda nibi uwo mu Byiringiro abonye ikiganiro kwikaza TV ko umudamu namuhereje envelope y'amafaranga bava tereka nta ngira ngo nibwo rero bakoze communication communication yase yaguka n'umudamu we basezerana ko Byiringiro shiraho kone songo kugira ngo agaruke mu rugo nuko bava muri quartier bari batuyemo. Kubera iki nyine urumva ngaho umuntu yasebeye urumva urumva abaturanyi na nyiri igipangu bari bamaze kumenya ko Byiringiro ataye umugore. Yego. Ubwo urumva iryo zina ryatambutse ngo Byiringiro ataye umugore kongera kubona Byiringiro aragarutse kuko umugore ari we wiboneye ubwishyu bw'inzu ntabwo byari byoroshye. Yego. Nuko yewe umugore ngo aragenda yishyura inzu aho bavuganye n'umugabo amaze kuyishyura noneho ahitanye gucyura umugabo. Umugore yanagiye igatsibo. Umugore niwe wagiye gucyura umugabo. Mu kiganiro se ntabwo ikiganiro cyumvise neza. Ikiganiro sinzi ko cyumvise neza. Basta reka ibyo byo tubisimbutse dukomeze ni ndaca reka tubasoreze. Hanyuma rero umugore ajya igatsibo ni nabwo bwa mbere ngo yaragiye kwa nyirabukwe. Kuva bashakana na Byiringiro. Kandi barakoze mariage. Ntabwo ntabwo yagiye ajya kumwerekana iwabo. Oya ntabwo yagiyeyo. Ubwo umugore niwe wagiye kubona iwabo wa Byiringiro arahabona. Nyuma yo kuhabona ko ndabyibuka nanjye Byiringiro aranyandikiye ati mushumba wamfasha ukazaza tugakora ikiganiro nkanakujyana iwabo wa mugore Debora kuko muri ako kanya mvugana na Byiringiro ari iwabo ataraza garuka i Kigali n'umugore we hari
gore witwa Debora niba ari umukobwa niba umwe Jesse yakoresheje ni sezerano yari yampamagara ambwira ngo pastor nitwa Debora nabyaranye na Byiringiro mu bana Byiringiro babiri ni wabyaranye na Byiringiro ngwi none se ko Byiringiro numvise yemera abana babiri ntu umwana wawe narimo ati wa mumpamagarira se ukamumbariza nkamenya niba umwana wanje yaba ari mu bana babiri yemera yego Byiringiro ntiguma ku murongo muhumba huse mpamagara Byiringiro ndabwira nti Byiringiro ku murongo wa telefone nguhuje n'umugore wawe witwa Debora mwabyaranye ati ati mushumba ati atoni nyina wa wa mwana bitwa kanaka yego urumva yemera yemera yego nuko nana basa ndavuga niho Byiringiro gese naza gatsibo ahubwo wowe zamuka dukora ikiganiro hanyuma uyu mudamu Debora agaragaza ko ngo Byiringiro hari ugufasha atamuha bw'umwana Byiringiro ntiwe Byiringiro zamuka ntese uremera kuzahura n'umudamu wawe mu kiganiro uyu mudamu mwabyaranye mu kiganiro ati ndabyemera mpamagara Diane nawe ndamubaza Diane nawe arambwira ati nta kibazo mushumba turi batatu tuzahuriremo avuga uburyo rwose afite umwana wa Byiringiro ati kuwo Byiringiro yari yarabyimbwiye ko afite abana babiri ati nange uwo mwana nzamwemera n'undi mwana w'umugore wa kabiri wundi nawe nzamwemera ati uwo mugore uzamubwira ze nta kibazo mu kiganiro agire n'icyizere cy'uko ndo umudamu mwiza kandi umwana wese ni umwana ufata umwana wese nk'uwawe ati ngomba kumunira nk'umwana wanjye ati kuko Byiringiro twasezeranye ivangamutungo hanyuma ubwo nasubiragayo mbakoresha ikiganiro aho bimukiye ni mu murenge wa Nduba yego kone bari barambwiye ngo baranahahisha none nabonye na president nawe yagiyeyo mboni mu murenge wa Nduba ariko yendo bose ndivuga akagari kuko Nduba ni umurenge munini ufite utugari twinshi hanyuma nibwo nabahurije mu kiganiro yego bahurije mu nibwo nahuje nyuma yuko batandukanye umugore akajya gucyura umugabo nyuma yuko umugore acyuye umugabo nibwo nabahuye nabasanze iyo bagiye gukodesha bavuye mu gisasa rero yego mbona babanye neza bamerewe neza bas hanyuma rero bakoresha ikiganiro mpamagara na wa mukobwa Debora mbere yuko jista mukoresha yego ndamuhamagara mbaza Diane ndamubaza Diane uremera umwana yego Roger yabyaranye n'umudamu witwa Debora yaramukubwiye ati yaramumbwiye uramwemera ati ndamwemera mpamagara Debora ndamubwira nti rero mukeba wawe aremera umwana wawe kandi umugabo mwabyaranye nawe aramwemera ndumva noneho ibintu ari bizima yego nuko ubwo ko gye cyari cyatumye Debora ntamuzana kuri kamera nangaga gusenya urwo rwa Roshe kuko buriya urabona ibiganiro bishobora gufata iminota 30, 40, 50 isaha ugasanga unamugushije mu bindi biganiro bitandukanye n'umurongo ngenderwaho ugasanga umugore wa Roshe hari ibindi yumvise byakomeretsa umutima we ariyo mpamvu rero nifuje kubahuriza mu kiganiro bombi kugira ngo noneho ibintu bijye kuba so nibwo nabonye rero Debora yarakoranye ikiganiro na Juste ndavuga nti nta kibazo rero ngayo nguko Byiringiro murabyuka neza ko hashize ibyumweru bibiri birenga agiye ku Isezerano TV no kwa Prince Robert amanika ibiganza aravuga ngo nsabye imbabazi abanyarwanda n'abakristo bose muri rusange yego kubera iki kubera garasi urumva ko nawe ngo bivuga ko ngo wagiye gushaka amavuta kuri garasi ko ari amavuta yagiye gukura muri kiriya kiganiro twakoranye muri kiriya kiganiro mwakoranye na Rirabuye ry'imbaraga z'abazimu ngo akoreshe mu cyumba cy'amasengesho ziwe kiwe ngo nawe nicyo kintu wagiye gushaka kwa garasa se eh kare bo izo ni content igine ni views tuba twishakira abantu bishakira nayo ikindi nakibaza ngo ese garase ego Byiringiro yitaga garase mama wiwe garasa kita Byiringiro umwana bimwe rero mu byantunguye ni ukubona Roger ahinduka nyina wamubyaye uwo yitaga nyina aramwihinduka ako niba yarabonye akora ibintu bibi ntabwo yagombaga kumugenda inyuma niba umuntu barajyanye muri Uganda niko Roger yavuze
muri gisoro niko ni rojo wabivuze naje ngiye ubivuze niba barajye muri Uganda bakavuga ngo bamuhaye amavuta amazi anje bamuheza nibuye ngo ayo mazi akaba ari amazi iyo yavuye kumupfu ya mazi akaza aza muri rwa rusengero rwiwe araza ayo mazi yaraje yaje niba mu butayi niba mu rusengero ntabwo nibuka neza ari gusengera abashumba ya mazi arayisukaho akaza bakarabya mu mutwe n'umubiri wose ayabasiga yego ari ya mazi yakuye muri Uganda yego noneho niryo buye noneho akavuga ngo riri yabuye ni imbaraga z'abazimu bamuhaye ayo mazi ni amazi y'umupfu yakoreshaga ari gusengera baba umupfu wapfuye yego baba kozi b'Imana naho kumi ngo ari kubahumanya naho kuri ngo ari kubahumanya rero ibyo ni ibintu twabonye twese kuri Zaburi ariko garase warabihakana ibyo byose nabibaje mu kiganiro twagiranye namubajije akantu ku kandi ndamubaza garase ibi nibi urabivuga hiki nibi ibyibuye iby'umumazi y'umurambo ibintu byose ndabimubaza noneho rusasa intego nyamukuru yari igenderewe namubazaga nti nk'umukristo kazi umuhanuzi kazi waterewe ivina Efuremu ubundi wari usanzwe uzi urinzwe n'Imana Efuremu aramwe ngo bazanye kuva mu mwaka w'2012 nibwo baziranye kuba bishatse kuvuga ko yamutereye ivi abizi neza ko yari afite urundi mugore ndacyaza ndabaza nti kuva 2012 niho uziranye na Efuremu atusibye no kumenyana na Efuremu nareze n'umwana wa Efuremu noneho aho twibazaga ko baba barabyaranye umwana w'Ifura garase yasobanuye ko atari we babyara ko nta mwana yageze abyarana na Efuremu ko ahubwo umwana wa Efuremu yabyaye ahandi ari we garase yareze akiri umwana mutoya yego wabyumvise uwo ngo niwe bivuze ko ari we mwana bavuga ngo yabyaranye na Efuremu ntabwo babyaranye umwana na Efuremu yego ahubwo yareze umwana wa Efuremu yabyaye kundi mugore urumva batangiye gutiritana kera batangiye mu kera hanyuma ikindi cyakurikiyeho naramubajije nti wowe nk'umukristo umuhanuzi kazi kubera iki wemeye gutererwa ivi n'umugabo wubatse urugo wamusabye divorce akureka attestation de divorce aturumva yewe sindambagiza ahubwo ndarambagizwa kandi n'umugabo nari mukeneye ndabaza nti none se niba utarambagiza ukaba urambagizwa ubuko nubatse nshobora kuza ahubwo ngo naragukunze ndashaka kubana nawe ukanyemerera yego ati biterwa ati upfa kuba wibana urumva uko asubije upfa kuba wibana mu yandi magambo niyo waba utarakoze divorce n'umugore ariko ukaba wibana biremeye ko waterera ivi garase tukamufata muri babagore abahe bandi basigaye bita bahinduriye izina oya bo simbazi abo simbazi hanyuma turakomeza mu mwandiko ndamubaza nti ujya gutererwa ivi ntabwo ntiwavuga ngo guterwa ivi byaragutunguye kuko umusore cyangwa umugabo ntabwo yaguterera ivi utaramwemereye urukundo rwo kuzabana yego iyo ni proposal ya fiancée ikuganisha mu gusaba proposal ya fiancée ikuganisha gufata irembo yego iganisha yaganishaga Efuremu mu gufata irembo ntabwo rero umusore yaza gufata irembo iwanyu utamaze kumwemerera buriya fiancée umusore wambitse umukobwa fiancée aba direct no gufata irembo biragendana nuko hanyuma kandi bivugwa ko ni irembo yarifashe Efuremu ni irembo yararifashe ekereke nyuma yo gutera ivi ni irembo yararifashe n'ikiganiro ndamuhamagara ningira amahirwe akanyitaho yego kuko tugomba kumuhamagara by the way kubera ko umugore yamaze kumukatira yego umugore yamaze kumukatira yamaze kumubwira ko impeta yamwambitse ari impeta y'ikinyoma atakiyambaye ko yayisubije ba nyirayo hanyuma garase arambwira ati jyewe nka garase mfite divorce natandukanye n'umugabo atari ko nkunze ndi umugore mwiza kandi nanjye nkaba nkeneye umugabo
nkaba narizi ko Ephraim amaze imyaka igeze muri 6 abana n'umugore ati nangira afatiyeho ariko iyo urebye usanga atari 6 kuko ntabwo umugore Oliva w'ibumbogo yaba twite inda bose yaba inda bayitwite imyaka 5 n'amezi urumva ko hari abavuga ko n'ubundi grace asanzwe abana na Ephraim bo biravugwa ariko ibintu umuntu atahagazeho ntabwo yabimenya kuko ibyo byose naye mimubajije mu kiganiro arampakanira arambwira ati ayo ni amagambo y'abantu yego nge mbona yo urebye mu mboni yawe grace na Roger yego bapfiki ku buryo Roger yaza kumushyira hanze kuri uyu warwego niba umuntu afata umwe afata nk'umubyeyi amufata nk'umubyeyi undi amufata nk'umwana urumva hari amabanga babaziranyeho yego arahari menshi arahari menshi mbona icyo mbona cyo ni kimwe yego Grace yari yeroje wowe buryo kuri gutya kumafaranga aje Roger nawe batekanze ngukira hanze biragaragara ko hari nk'ikintu Grace yaba yaremereye Roger yego ko yazamugezaho hanyuma yarangiza akavuga ati ndabona Grace dore iki twapfuye n'iki giki ariko kandi ugasanga iyo ugiye kureba icyo bapfa umuntu uje yubatse dukora ikiganiro yavuga karimama wiwe kamufata nk'umubyeyi wiwe ko atamuvuga nabi noneho se ubundi iki cyatugeza kumuvuga nabi urumva ariko noneho umugore wa Roger we kavuga ati Grace niwe wasenyeye urugo bararyamanaga noneho wagaruka kuri Grace mu kigano twakoranye Grace yavuze ati ndi mu bantu bubatse ruriya rugo batonganaga buri gihe nkajya mu rugo nkajya gukemura guhosha amakimbirane ati ndi kumwe n'undi muntu w'umudamu urabyumva neza yajyaga gukiza amakimbirane yateje so urumva ntabwo muzi niba ari we watezaga cyangwa urundi ariko kandi ikigaragara cyo ni kimwe nuko Grace yaragaragaje ko yababaye hafi kandi mu by'ukuri mu bushobozi buke ngo bwinshi yari afite cyangwa bwinshi yari afite ngo yagerageje kubafasha ariko jyewe aho nibaza naha ngaha namubaje nti Grace umuntu afite umugore w'isezerano hari n'undi uje kuri kamera avuga ngo yamuteye inda kandi aranabyemera noneho habonetse undi mudamu w'isezerano mukuru pana wa undi wo muri Kigali yego nawe mwakoranye ikiganiro nawe twakoranye ikiganiro ndavuga nti Grace wowe yego ntabwo bawagize ati ndo mpamvu naje ntambanye impeta pasta byo gukuramo impeta kwa Grace n'ubwo ngiye mbona nta kintu bivuze ntabwo yayikuriyemo mu kiganiro yaje yayikuyemo nyine yewe duhobona naduhura mu kiganiro ntabwo yari yambaye impeta nyine mbona gukuramo impeta kwiwe nta kintu bivuze kwa ko niba yaragiye gushakana kwemera ko umugabo amutere rivi abizi neza ko ataye umugore hanze kandi batarakora divorce yego akaba azi neza amakimbirane ari guteza hagati ya Roger n'umugore we urumva niba abantu baziranye guhera 2012 yego umusore n'umukobwa umugabo n'umugore turafata nk'abagabo umwe ni umugabo w'umugore runaka Grace n'umugore w'umugabo runaka ariko bo bakoze divorce urumva baba baziranye utuntu rwose ntabwo mpamya ntashidikanya ko yari abizi ko uriya Ephraim afite undi mugore wasezeranye kandi batarakora divorce yego urumva niba yaje gukuramo impeta akabigaragariza abanyarwanda yego nukuza kubiyerurutsaho ko yayikuyemo ko yayikuyemo bo jewe Grace yarabwiye ko nta karuma nta na gasyata karuma urahazi yego gasyata urahazi yego abo ndi gutekereza icyo yarashaka nta karuma nta gasyata nyine ndi gushaka yarashatse kuvuga iki bwo ngubu ntabwo mbizi uzabubaze nakaruma nagasya ntakaruma nagasya yandi magambo nta mu Kigali nta narebero nta mu Kigali nta na jana wewe umuntu arebye imisozi yose ni imisozi arebye umuntu arebye mu bushishozi bwe abavuze ngo nta mugabo twatandukanye nawe ubona nigiye gushaka oya banza wumve aho yaravuze ngo nawe mubajije kuki wakuyemo impeta yego wajya guyigenda na ubushize nakubonye ahantu yambaye wowe ntiwambonye anose ko yagenda kuki wayikuyemo yego ngo akaboko kambara impeta ni nako kayikuramo aramwe ngo Ephraim si nawe mugabo wenyine yego
arabwira ngo ahubwe aba diaspora atamutagire mu ntereti niko yavuze muri cyo kiganiro yego nabyumvise je sinzavuga ikintu umuntu ativugiye hanyuma ikindi Grace mubajije kubijyanye n'isezerano ry'umugore ku gikongoro yego arabwira ngo ibyo ntabyo yaranze mu byo nzabibaze frame uroni ngo ngiye kuba ariko se baranyita bane amba bari akanyita ndamu ndaje mu tere cyo bita rokete ya telefone hanyuma mubajije kubijyanye na n'uburyo yabifashe akimara kumva ko ari undi mugore w'isezerano utarigara utari Oliva yego mubaze uko yabyakiriye arambwira ngo ibyo nza uko nabyakiriye nguko yabyakiriye si nguko yabyakiriye ntabyazi ngo ahubwo nzabaze frame uko yabyakiriye uko yabyakiriye yego yabyakiriye kandi yarabisanzwe bise mubajije nti urareba ugasanga utarahubutse mu gikorwa nk'iki kigayitse yego arabwira ngo ntacyahishinja ngo kuko we ntatereta ntacyahishinja gukora umugabo w'abandi urumva ngo we ntatereta ngo ahubwo arateretwa yego we ntagira gute ntatereta arateretwa we ntatereta ahubwo arateretwa hanyuma rero sasa aha dushobora kwibaza tuti mbese twigira iki ku bandi bagore bamwigire hiki gukora abagabo babandi gutwara abagabo babandi ariko yakuyemo araheretse ariko ako biriya byose ashobora kuba ari kubikoreshwa n'igitutu cy'abantu bari kumushyiraho nyine banza wumve yego na Kisekedi yego yari yaranze gushyikirana iyo Kisekedi yanze gushyikirana na Mvertrua Mvertrua imuhata amasasu yego wabyumvise Grace yanze gukuramo imyeta rero ku bwa Oliva Nyiraburanga none abagore b'isezerano babaye babiri umunyagikongoro yaje none horo yahise ayikuramo urabona atari ushobora guti atari gutinya kuba yafungwa niba umugabo aza afite amasezerano abiri ku murongo wa telefone twahamagaye reka tusubizemo iri ntuze twagiranye na n'umunyamabanga nshingwabikorwa ndetse Maitre Sauveur nawe ngira ngo uramuzi yego ndamuzi twaramuhamagaye turamuvugisha mu kiganiro na muka Musore Antoinette Maitre bose bafite uko babivuze nyuma turebe tugereyo turebe bafite uko babivuzeho hanyuma nituvayo duhite twerekeza kushaka urinzwe n'Imana Ephraim oya nituvayo turabanza dukate kwa Plaisir gatoya nituva kwa Plaisir oya inkuru ya Ephraim reka tuyizeho hanyuma dusoze kwa Plaisir komera tangira Ephraim twakundanye imyaka itatu Ephraim ati n'iyi saha tuvugana Ephraim sinzamurekura Ephraim sinzamurekura kubera ko n'umugabo wamvanye mu bukobwa urumva uwo muntu wapfa kumurekura none se ubu afite amasezerano abiri n'abagore batandukanye icyo ni icyaha nicyaha mu mategeko n'escroquerie kiri penal code kiri penal rwose kuko kirazira kikaziririzwa ntabwo ugomba gusezerana isezerano kandi ufite n'irindi yego irya mbere rigomba guseswa kujya bivuze ngo byanze bikunze mu isezerano rya kabiri yakoresheje inyandiko mpimbano yego kuko ntabwo bari kwemerera kumusezeranya kandi sisiteme imwe yerekana ko yasezeranye n'undi bivuge ngo hari aho bamukuye mu bitabo by'irangamimerere kugira ngo undi murenge ushobore kumusezeranya byanze bikunze rero harimo inyandiko mpimbano no gusezerana bugira kabiri kandi isezerano rya mbere ritaraseswa icyo ni icyaha mu mategeko rwose ahita amurega babanza bamufunge kereka namugirire mpambwire nkimutangira icyo kirego cyihuse uruvuga uri ku isonga ahantu hose ukiri uwa mbere nuvuga ngo Nyiraburanga Oliva wapi nta masezerano nta gaciro bifite ariko nabikubwira uruvuga ibintu bikomeye kwa Ephraim nta na make afite yanze ashobora kwirata ngo yatse amafaranga ntagariye yego ntagariye kubw'imbabazi zanjye nayimuha ariko iyo avuga arimo ni yanjye Nyiraburanga ishatse yabi yanjye ari kuba hano wadutera kuri Oliva turi kwikaze na Rubenga
nyemera kandi n'umugore w'umugwisezerano mu kazi keshi ndashaka kubaza ibintu n'ibura cyaganiro yambabashe wambwiye ko isezerano ryawe nta gaciro rifite ngo bigiye mu mategeko isezerano ryawe nta gaciro ryagira aho bishyira rero icyo gihe n'ibyo utunze byose byaba ari iby'uyu mugore Ephraim apfa kuba byanditseho wowe urabivugaho iki uyu mudamu uramubwira iki Uriya mugore ati Ephraim ntabwo nshobora kumurekura niwe mukobwa niwe mugabo wanyambuye ubusugi bwanjye cyane nta niwe muntu wankuye mu bukobwa ndashaka akantu gitifu yavuze w'umurenge ako Ephraim niba ari urukundo abantu bamukunda niba ari imiti niba ni gute ufata umugore ukamuhemukira kuri urwo rwego yarangiza akavuga ngo uko byagenda kose ngiye ntabwo nzakureka ndacyagukunda mu gihe abandi ubona babaza nk'abagore babo bagahita babwira ati reka genda tugiye kuvugisha metre gitifu w'umurenge kambazo ndi mu metre nanone metre souvere nawurana ufite ibiro mu mujyi Oui, maître Souveri. Oui. Murabo murabo neza. Murabo namahoro. Ni Pastor Claude Mwikaze TV Rwanda. Maître, ni ikiganiro nakantu ushaka kukubaza ko umuntu washatse abagore babiri bafite isezerano mu Rwanda nonaha. Bose barasezeranye se? Mu 2010 umugabo yasezeranye n'umukobwa mu murenge wa Nyamagabe mu karere ka Nyamagabe umurenge wa Gasaka asiga umugore amubwira ko agiye guhaha I Kigali nyuma yaho yinjira no mu gisirikare cy'u Rwanda amaramo umwaka umwe gusa kubera ubwendisipurine abaratashe nyuma yaho 2014 asezerana n'undi mudamu mu murenge wa Kimironko basezerana n'umwitero rya ADEPR aho bita Rukurazo ejo bundi aterera ivi undi mudamu kandi ayo masezerano abiri yose aracyari validi itegeko riteganya iki nyakubahwa bwana metere soveri amasezerano afite agaciro nayo ya mbere ibindi byose yaba arimo gukora nta gaciro byagira bivuze ngo nayo basezeranye bwa kabiri ubwo uwo basezeranye bwa mbere yasaba ko aseswe ni ukuvuga ngo uyu mudamu nawe ari mu kiganiro arimo arakumva uyu ni umumetere aragira ati 2010 sisiteme y'irembo yari itarabaho birashoboka ko uyu mugabo Ephraim ashobora kuba yaratekenitse za Kimironko niho yari atuye hanyuma arebye muri sisiteme arabanza ashakisha muri sisiteme abonye atarimo agaragara nk'ingaragu kubera ko icyo gihe bandikaga mu gitabo badashyira muri sisiteme ubwo muri 2014 ubasezeranye 2014 ari muri sisiteme uyu nguyu we ni mu gitabo ariko n'ubuyobozi bw'umurenge bwemeza gitifu wabasezeranyije arahari ubwo amasezerano yemewe ni uyu nguyu wa 2010 cyane rwose uwo basezeranye mbere niwe ufite amasezerano metere hari abajya bavuga ngo ibyaha bitandukanye ibyaha byaba birimo ahangaha byaba ari nk'ibihe ubwo umugabo yaba yarakoze yaba yarasezeranye abeshya ko ari ingaragu kandi asanzwe afite irindi sezerano yego ubwo umuntu yareba umuntu yitonze akareba icyo amategeko abiteganyaho n'icyaha cyaba cyarabayeho n'inyandiko mpimbano ubwizamo kubeshya inzego kuvuga amakuru nyine gukoresha amakuru atariyo n'ubusambanyi gucinya umuwo bashakanye ibyo wenda sinzi uko byatekerezwaho kubera ko urumva yashatse umugore baranasezerana nyuma y'uyu nguyu barabana baranabyarana abana bageze kuri batanu ndumva harimo ibintu byinshi ariko numva icyafasha uwo muntu umugiriye inama yego
umugire nawe ashaka kuburyo ajya gutesha agaciro ayo masezerano yabaye ya kabiri kubera yuko nubwo irembo ritari batari bakabyinjijemo ariko ibyanditse mu gitabo bifite agaciro rwose kuko urwego rwabikoze ni rwo rwego rwa ni urwego rumwe n'ubundi cyane rwose aya iki kirego yagana ribu cyangwa se n'urukiko oya washaka umunyamategeko amwegera aramugira inama murakoze cyane Maître Sauveur murakoze asante sana mama urumva ukiri ku isonga ahantu hose ukiri uwa mbere nuvuga ngo nyiraburango riva wapi nta masezerano nta gaciro bifite ariko nabikubwira urumva ibintu bikomeye kwa Ephraim ashaka igitifu indirimbo watesheje wowe ntabwo twari tukuzi twata 14 urumva asezerana n'undi mugore wa kabiri ubwo twita uwa kabiri sisiteme yari yaratangiye y'irembo icyo gihe rero bitaraza uko twabikoraga yaragendaga akaza na testasiyo nyine ziri hati kopi zahavuka buriya yarazizanye yego ahubwo ni kuvuga ngo ubuziranenge bwazo yego nibwo tutakwizera yego ariko buriya yarazizanye kuko buri umwanditsi iranga yemerewe amusezeranyije we yamusezeranyije abona yuko yujuje ibisabwa yego bimwe mu byujuje ibisabwa harimo ubukure harimo kuba ari ku bushake bwe ari kuba badahuje igitsina ari kuba nta rindi sezerano y'ubushyingirwa afite ariko akagaragaza atestasiyo niyigaragaza yuko nta rindi sezerano y'ubushyingirwa afite hanyuma akamuranga nta minsi 21 ibyo byose buriya yarabikoze ibigomba kuba bikorwa muri seremoni y'ubukwe ahubwo icyo uwo yakurikiranwaho uwo mudamu we araza kujya gutera intambwe ajye kumureka agaragaze na bya bimenyetso hanyuma urukiko rero rubisuzuma buriya ugasanga koko yari yasezeranye rya sezerano rya kabiri rizateshwa agaciro yego hanyuma ibindi bihano byo ntibiteganywa n'ubutabera bwo ntabwo namenya yego mbese ni icyo cyakurikiraho nyuma yaho ariko inama twamugira niyo kuhita agenda akagana ubutabera agatanga ikirego yego ku murongo wa telefone tuvuganye n'abametere babiri Maître Mukamusoni Antoinette ni umudamu umaze imyaka 21 mu manza ziri peno kodi twongeye tuvugana na Maître Sauveur nawe uba muri bare y'urugaga rw'abavoka mu mujyi wa Kigali batubwiyemo ibyaha bitandukanye inyandiko mpimbano no kubeshya gutanga amakuru atari yo ndetse ngo n'ubusambanyi kuko yaraciye umwe w'abashakanye agakora isezerano rya kabiri ndetse uyu mugabo yanatereye ivi undi mugore ejo bundi batubwemo ibyaha bigeze bikabakaba hafi bigera kuri 5 bwana munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gasaka ni iki mugiye gufasha uyu mudamu ni umudamu utishoboye utishoboye ariko yagiye guhaha Kigali none nkaba mbona yatereye ivi undi mugore nyuma y'ibyo byose rero hari undi mugore w'isezerano mu murenge wa Bumbogo muri Gasabo bamaranye imyaka igera mu 10 uyu mudamu uramufasha iki bwana munyamabanga birababaje yego ariko ndagira mu mugire inama aze kuza twegere ku buyobozi bw'umurenge hanyuma turaza kumufasha yego ndamuha nimero zanyu kandi abone ubutabera murakoze cyane bwana munyamanga shimwe kandi nuko batishoboye yego n'ubundi abatishoboye hari inzira binyuramo nabwo bagafashwa bakabona ubutabera yego nta muntu wabura ubutabera kubera yuko adafite amikoro icyo ubuyobozi bubereyeho nicyo tuba turebera abaturage yego hari umunyamanga hari umumetere wari umwemereye ubufasha bo wabyumvise yego byose urabyumvise kwizera karame urabyumvise byose ati nibabegere babafashe agende yegere ubuyobozi bw'umurenge bwanditse mu gitabo yego kandi uyu mudamu afite attestation de mariage n'ubundi arayifite ngo ni babiri uyu mudamu wo kuri ko attestation de mariage wanyamaga bafite attestation de mariage n'uwa Kigali Olive nawe afite attestation de mariage tukiri kuri iki kibazo bwana kwizera bwana munyamakuru mugani wa wa mugabo wo muri MVR tuba ati madamu munyamakuru nyemerera tu duhamagara Ephraim ndaje duhamagara Ephraim ariko hari umuntu umwe warumpamagaye hano kamubwire ko ndi mu Kigali ntimuna katinge mu byihorere ndabona ari Nepo w'umusaraba TV mubaze icyo ashakira mu buberekero ntimukatinge ubwo n'abari mu kiganiro ushaka nayisanga ari mu kiganiro ndamubwira ko ndi bize banza mu mikino akubwira wasanga cyihutirwa n'ubwo tutari bukatinge ndakubwiza ukuri
Ndaje. Ndabona kuko ni babiri bampamagaye bakurikirana. Harimo basanga ari inkuru iri update bagiye kukugezaho. Reka ze numve. Ndakubwiza ukuri. Bo ibi bintu rero ndagira ngo tuhamagare frame katubanze tu ndabona yabari mu kigano sinzi si n'abantu babiri bampamagaye musaraba tebo bo ntabwo bitabye reka twishakire frame yego tubaze frame tumubaze uko yakiriye icyemezo cy'umudamu yatereye ivi hanyuma turanahamagara no muri abo bagore yego bose kugira ngo duhuze inkuru neza fresh buriya nibwo buryo bwiza bunyamwuga batazagira ngo twakoze ku ruhande rumwe nyuma turebe frame Frame ntabwo yakwitaba ntabwo bishoboka frame ari bwitabe da ni ukuri pe reke tubirebe agomba kwitaba kuko atitabye si ubwo hano tugiye kumva yakiriye ate yafashe icyemezo tumuhamagaze iyanjye ariko kuko nimero yawe arayifite nawe ntishobora kuba itariho ushobora kuba yagusizeho kode iri kwanga reka dushyiremo iyi duhamagaze iyi ngiyi zeru karindwi ntabwo turi buyivuge nimero ye kuko nimero y'umuntu aba ari ibanga turi niba ataragushyizeho kode iri bisi arimo arayivugiraho kubona hano yavugiragaho oke aha sa n'ukuraho ndebe ko mubona turebe furayi muri hehe ntabwo iri gucamo efurayimo iciyemo reka twumve icyo atubwiye bwana efurayimu wiriwe neza muraho neza yego muraho neza uri mu muhanda ni mu muhanda ko nagira ngo nkubaze akantu gato ni mu kiganiro reka nze imbere hano abapolisi barahari ihangane gato wakubaza ko ikiganiro ngiye kugisoza ndi kumwe n'urugendo tv ndabambwira ntacyo mbaza ikibazo kirabaza ngo watereye ivi uwingabire garase none twabonye ikiganiro yakoze asa n'uwabivuyemo wabyakiriye ute wamuganirije se bimubwira kuko harya baravuga ngo agahinda k'inkoko kamenwa n'inkike yatoreyemo agahinda k'iki agahinda k'inkoko kamenwa n'inkike yatoreyemo nyine ni agahinda nyine bibaho kandi ntacyo ntibenzaho burya nyir'ubwite yafashe icyemezo gifashe nta kintu ntiyarenzaho wabikoze wateye ivi wishimye ubwo ururabo wishimye impeta uyigura wishimye utereta wishimye ndetse uriya munsi waranezerewe wumva yuko uravuga uti nta wundi mugore mu buzima bwanjye bwose nigeze nandika impeta nk'iyi ngiyi wabyakiriye ute amaze gukuramo impeta yawe nakubwiye mushumba yego n'agahinda k'inkoko kamenwa n'inkike yatoreyemo mugire amahoro y'imana urateganya iki nyuma yaho
nongere nsubiremo yego nakubwiye ngo agahinda k'imyike kamenwa n'imyitoremo iyo muhamagaye se ukamwandikira ejo twakoranaga ikiganiro uvuga ko wamwandikiye wamubuze wahamagaye wamubuze byibuza kugeza ubu ngubu nta nubwo arana kwandikira cyangwa ngo mwandikire ubone ko muvugana iyo byagenze kuriya nta kintu warenzaho nyine wakira urwaje wakira urwaje yakongeye tumuhamagare ngira umuhamagare ari mu muhanda ngira umuhamagare byibuze nk'umunota umwe tumubaze ngo ko tumenyereye ko umuntu agira isezerano rimwe we wabigenje ute kugira ngo ubashe kuba wa managinga ubuyobozi kugira ngo bakwemere gusezerana kandi wari ufite irindi sezerano ibyo nari narahimbi mubajije reka yongera dusubize ari mu muhanda sinzi kari butwemerere ari mu muhanda kandi ndikumva ari ahantu hari mu rusaku rw'abantu benshi ariko ari mu muhanda reka turebe aratwaye aratwaye ahuye na polisi yanamwihangane ko ari gutanga ubusobanuro ku banyarwanda ubusobanuro telefoni ahise ayikuraho telefone pasta reka ibya Ephraim tubireke birumvikana byo agahinda agafite niba arafashe umwanya agatereta umukobwa reka dushake madamu mukuru yego tumubaze yabyakiriye ate agiye kongera amusubira n'umugabo we ntiyavuze ko atazongera ko atazamurekura uko byagenda kose beya wiriwe neza umeze ute ndi mu kiganiro Garase yarekuye umugabo wawe impeta yamwambitse yayirekuye wabyakiriye ute ntago reka nkubwire bari abantu nabeshi kora nimugoroba Garase ava mu kiganiro yatahanye na Ephraim ibyo uvuga ni ukuri se ni ukuri guhamye yatahanye na Ephraim neza ubwo bwesikoro barimo rero ntabwo barimo banyesukuruka kubera ko ntabwo mfite kubana na Ephraim ubwo rero abo bantu nabesikoro ahubwo ntibakora ibyabo batugaragarije mu kiganiro gena gikoranye na Garase yari wenyine agaragaza ko impeta y'ikinyoma yayikuyemo kandi yaje nta mpeta yambaye mubaza ibibazo byinshi bitandukanye abanyarwanda bifuzaga kumenya igisubizo cy'ibibazo bibazaga uyu munsi ufite amakuru yuzuye ko babonanye na Ephraim bari bari kumwe na Ephraim muri njoro yego ko mani niwe muntu wababonye batahana mu modoka yego iyi saha niwe umaze kumpamagara urumva ibyo bintu byashoboka ati batahanye n'ubwo siko barimo bagera kugira ngo abagore boye kutamukurikira iyo ubibonye byibuza nari nkubaje nti wabonye Garase yavuze ngo impeta y'ikinyoma yikuyemo wari wabyakiriye ute mbere y'uko wakiriye iyo telefone njye nta Ephraim ndamuzi bihagije ndamuzi bihagije Ephraim yahinda amayeri menshi yego kugira ngo yereke abanyarwanda ko Ephraim yabivuyemo cyangwa Garase yabivuyemo ariko Ephraim yihinduranya nk'inzoka y'inshinga tuvuganye na Ephraim ku murongo wa telefone nubwo ataduhaye umwanya munini mu kiganiro aratubwiye ngo ndamubaje nti umaze kubona Ephraim ko Garase wambitse impeta ukavuga ko ari we mugore wenyine mu buzima bwawe wambitse impeta ko nta wundi wigeze uyambika wabyakiriye ute ubonye Garase avuze ko yabivuyemo aransubije ngo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoriyemo ndamuzi uri uramuzi bihagije ntabwo nakubwiye uburyo yagiye gutanga umukecuru w'ubutare ndura mu rugo nicaye nkamubwira ati ndazana abana ntaho ubukwe bwawe
umukaba kanyemeza kambira ati barabyaje umusore yagiye gusaba saa 9 saa 10 yego yikanze ko umugore ari bugeyo icyo yari nihinduranyije ahetse ko atari buhage kandi yarahageze arafata yego wambwira gute kugarase kuyemeza nyatari mama Efremu ariko mukarindira igitarite yuko izabera nimba ari kwakira zuko nta buhari nta bukwe buhari buse urahari Oliver hari mwese muri amasezerano gusa ubuse ubwo bukwe buri hehe burahari eh kare none sere kankubaye bari batanga itariki y'ubukwe ariko ko Oliver hari yena byo simbazwa hari igihe umuntu ajya mu kwizera akatanga isezerano ryo kwizera kandi umunyarwanda yaravuze ngo ibyari magera byarageruwe ibyari magera byabo mwamaze kubigerura ahubwo Efrem aragira ati yiteguye gushyira abana mu irangamimerere mwabyaranye bose ati hanyuma ukaba wamuha ubutane mugatandukana akajya kurikirana abana nk'uko biteganywa n'itegeko ariko utakira ingufu uri ku buzima bwiwe cyangwa n'abatakira ingufu uri ku buzima bwawe mama urabyakirute inkoko yarayihanze bucyabaye inkware urukwavu rurayihanze rwabaye injangwe yarayihanze bucyabaye inturo Efrem kamaze kuba nk'inturo yo hanze yabaye nk'inkware yo hanze urabona utamurekura ukamurikira abandi bagore yaba ari umuntu ubishaka yego Efrem namuhamagaye kenshi ndimo numva ibindi ntarajya no kwitangaza amakuru yego iyo ari umuntu ubishaka yari kunyegera aziko bizagira ingaruka yego yari kunyegera nk'uko namuhamagaraga akavuga ati ndashaka ko duhana divorce yego icyo gihe nari kumuha divorce ariko we yazanye mama nyanga anyemeza uburyo akoze divorce yego iyo divorce ko nimba yarayikoze arashaka divorce yiye ikindi aragira ati Efrem yavutse muri 1993 umwaka w'igihumbi 1993 umurusha ngo imyaka ikabakaba wowe ukaba waravutse niba ari 7 niba ari 8 hamwe muri aho ukamurusha umurusha ngo imyaka ikabakaba hafi ningaho ubwo 10 itandatu yavutse 73 oya 93 ni 8 93 8 imyaka 5 ngo wamurushaga imyaka ku bwinshi bisa nkaho wamufashe ku ngufu no mu rukiko wamufashe ku ngufu umusezerana ku ngufu umva mubwire itangaza makuru cyo bundi narabikubwiye warabimbwiye ariko nabandi hari ibyo abantu bambanije nawe Efrem afunze kubera umugore w'igitarama ufite umwana witwa Korodina wa mwasezeranye afunze ndabwiye ndikubwire Korodina Mukarugina yaje mu rugo yego amaze kuza mu rugo koro mukarugi imo Efrem na nyina yene zo mugore uburyo ndi mushiki wa kwa nyina wabo uri mushiki wa Efrem wa kwa nyina wabo ubwo yari yateje maje kuba umugore mu rugo yari yaje kuba umugore mu rugo wa Efrem yene yari yaje kubasura arangije umugore ndamaze sikuru ufite indavuru iyanjye uma iyanjye mari yihita yari iri mu mezi atatu yego yari iri mu mezi atatu uwo mugore imbe yari iri mu mezi arindwi uri kuyumva ndanze uwo mugore arasohoka nakubwiye ko nabaga mu gikari kwa nyina yego ariho Efrem yari yarubatse ndangije umugore arasohoka ashaka kwinjira iwanjye none yamara kukubwira ati ni umugore utuma kwinjirira mu buzima yego umugore nahisemo kurura ndagukubita uramukubita ndamukubita utwite n'abatwite cyane nyuma wa kumukubita bahise bahamagara ku kigo cya gisirikare cya Gatsata
Kanombe cyamagara Kanombe. Ephrem yari Kanombe. Ephrem yari Kanombe yarakiri umusirikare. Yarakiri umusirikare kuko yari yaje mu rugo. Yego. Akimara guhamagarwa. Umusirikare yakanombe yahamagaye n'inyamagabe. Niba bateriye. Bahita bajyana Ephrem kuri polisi. Araramo. Akimara kuraramo uwo mugore yacumbitse kwa se wabo wa Semu. Ndabyibuka icyo gihe yari yabazaniye n'imyumbati y'ubugari. Yayikuye igitarama. Yayikuye igitarama. Yateze minibisi. Ndaje gusura nyirabukwe n'umugabo. Yego. Arangije yari yabazaniye n'ubunyobwa. Icyo cyose byaguzwe n'abaturanyi yarabibimye. Yego. Abikoramo kikitaha. Uwo mugore nyine. Uwo mugore? Icyo gihe twabyutse tujya Nyamagabe aho Ephrem yari afungiye kuri sitasiyo ya polisi. Baramubaza ati se Ephrem ufite abagore babiri hano bose baratwite. Urahitamo nde uremeramo nde? Arangije ati njyewe umugore najya iwe mu rugo. Yego. Avuga njyewe. Indaya nisubira aho yaraga. Ndaza nisanga aho nagisangaga. Indaya yari wowe? Indaya yitaga indaya wowe? Oya njyewe yaravuze ati umugore nasubire mu rugo rwe. Indaya nisubira aho yaraga. Mana we. Pastor ikiraho nihangane bibaho. Komera beti komera. Pastor wimwe ukakomeje kuba isereri mu bagore. Kwize baze ikibazo soze ikiganiro ko ni birebire cyane. Reka beti tukwihanganishe komera kandi turamwihanganishe nakomere. Urumva hari ibyo yibuka maranga mutima n'ibibazo n'agahinda n'umubabaro byose bikaza. Ariko kandi urabona ntabwo byoroshye. Yego. Pastor mu minsi yashize hari ikiganiro cyagaragaye kuri Zaburi. Ari gukoresha umwana mutoya bari guhanura mu rusengero mu cyumba cya Garasi. None biravuga ko ibyo byose biriho byose kuri Garasi biri gukorwa n'umuntu bita Plaisir kugira ngo abashe kuba yasebya Garasi ngo binavugwa ko hari ibintu yamusabye. Ibintu yamusabye ntasi. Utungucenge. Utungucenge ntabwo nzabirudushya ko dusobanura ko utungucenge ari iki. Si wowe. Ariko uzi ko buriya mu Rwanda tugira imisozi yitiranwa na gahunda z'imibiri yacu. Ni iyo misozi. Nta Maribori se nta murenge wa Niboyi tugira muri Kigali. Ese Maribori ntuyazi? Ndayazi. Niyo yamusabye se? Niyo purize yamusabye? Oya bwo mba nshishijemo akaganiro. Mbacishijemo ikiganiro. Gutera sitori. Cyo gutera sitori. Yego ye. Urumva? Hanyuma. Dufite muri rompuwe se mu mujyi Nyarugenge ntiyaba rompuwe? Yego. Hanyuma hakaba. Anyway, twagiye. Biravuga ko Plaisir yavuganye na yapanze na Garasi. Ko Garasi yirwaza. Yego. Ava ku gatuta kikubita hasi abishaka. Kugira ngo bigahita birangira bigaragara ko avunitse. Yego. Hanyuma akajyanwa ahantu ngo kuri dispenseri. Akarwara kirwaza. Hanyuma Plaisir akamukorera ikiganiro. Yego. Akamusanga aharwariye. Akamukoresha ikiganiro cy'uburwayi kugira ngo abone ubufasha Plaisir agabane na Garasi muri bwa bufasha bwagombaga kuboneka. Yego. Cyo kiracyumvise neza. Ndikubyumva. Rero bimwe mu byo Plaisir na Garasi bapfa. Yego. Bishingiye aho ngaho niko bivugwa kuri ikiganiro se. Niba ushaka wumvise amagambo yavuze. Yego. Yaravuze ati Plaisir ni umuntu waguteguza content akagukoresha content. Yego. Content yaragira agahita kujugunya. Oya ntago mujugunya ahubwo urabona niba umuntu mufitanye ibiganiro muri gukora ya content yarangira wahirikanye ugafata iyindi. Nyine urumva none se wibagirwa umuntu mwagendanye.
Oya nako mwibagirwa. Eh none se president we ngarabibagirwa. Yee. Ako naga rico bapfa na ugarasa. Eh no ni igikisa. Yee. Nta kindi bapfa. Ngo ari kwaje ngo yamusabye da. Niko bapfa nibyo naho ruzingiye. Urabona yakiriye Roje n'umudamu wa Roje abasanga mu rugo. Aho bavuze Roje yavuze ngo. Bakarabaga amazi yogejwe umurambo. Yego. Wabyumvise? Titre iravuga ngo Titre iravuga ngo hakarabije yakarabije abashumba amazi y'umurambo. Eh amazi y'umurambo. Urumva rero aha niho tugomba kurebera naho yakarabije abashumba amazi y'umurambo. Hanyuma tugomba kuharebe twumve icyo havuga. Zaburi ni ikiganiro kimaze kuri Zaburi aragira ati ndapfuye noneho grace yanyogeje amazi y'umuntu wapfuye. Wabyumvise? Ako no bose bavuga ngo grace ngo doje yavuze ngo usose ukubeshe umuntu nyine ntabamenya wasanga ari ukuri cyangwa ari ibinyoma kwako ndapfuye noneho grace ndapfuye noneho amaso areba abantu barebe grace yanyogeje amazi y'umuntu wapfuye umubiri wose uganda umupfumu yamuhaye imiti byabereye ibuganda yego byose byabereye ibuganda byabereye ibuganda niho yamuhereye imiti ako ibyo byose byo kuboza yabogereje mu Rwanda ari kumwe no muhungu ako we muri Uganda bibari kumwe ariko ibi byose ko numva abantu babivugira ibuganda uvuga ko yanyuye amaraso ya Pasteur Théogène nzahukiye ngo ni ibuganda yego aba nabo ni ibuganda muri za kisoro urumva rero ni ibintu byose bikomeje kuba gatogo yego Pasteur katugende kumusoza hari umuntu ushobora kuvuga ngo reka ni mvugishe Pasteur Claude yamubona gute yamubona ku Ikaza TV Rwanda hariho nimero za telefone cyangwa ku Rugendo TV ni 0781 15 1597 kandi tubwire nyamuneka abantu habemo kwirinda kirazira gusezerana isezerano rya kabiri kandi rya mbere rigihari ntabwo ari byiza rero abantu bakwiye kugira ibyo banga bakagira ibyo birinda ukuboko kubutabera Dr. Murangira Bitse ni ukunda kubivuga ngo ukuboko kutabera ntawo kutagira rero nibi bya Ephraim nabyo ukuboko kubutabera kubyinjiyemo bya bibazo birebire cyane so rero navuga nti mu byukuri umukecuru umubyeyi umukecuru wese wabyaye agabyara hungu na kobwa agomba kufata kumenya ngo ikibabaje uriya mwana kizababaza n'umwana wiwe rero bose tubabwire ngo ariko FM cyo twamusaba nuko agenze make yitonde kandi aba bagore abatambukemo gitore uwiteka mushyigikire kuko ubu ni mu gihe cyo gusengera FM no gusengera FM kuko ubu nuko tudahamagaye uriya wibu mugore iva nawe wari kumva nawe uko avuga so turabashimiye mwese rero umugisha w'Imana ukomeze kubana namwe Urugendo TV, Ikaze TV Rwanda, mwese muhabwe umugisha, kora subscribe, like na comment, tubabwire ngo turabakunda, nakagaruka, ciao ciao.